Reka nongere mbifurize ibihe byiza ari nakumbakira abakunzi b'amakuru y'ibiganiro bya Elisa TV abadukurikira n'abatwumva muri hirya no hino mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba abatwumvira n'abadukurikira ku butaka bw'u Rwanda, Uganda, Burundi, Kenya na Tanzania. Reka mwese twongere tubahe ikaze mu makuru yacu agezweho. Turi ku gicamunsi cya tariki 3 z'ukwezi kwa kane. Ni byinshi bigezweho, ni byinshi bikomeje kugenda bitangazwa by'umwihariko ku butaka bw'Iburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turagaruka ndetse dukomeze ku ngingo nyinshi zijyanye n'umutekano, birumvikana, ariko kandi turi bwibande mu bice bigenzurwa n'abarwanyi b'inyeshyamba za M23 bikomeje kwemezwa k'ingabo nyinshi z'amahanga zibarizwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zikomeje kwiyunga ku bwinshi ku barwanyi b'inyeshyamba za M23. Haravuga ingabo z'u Burundi, ariko igisirikare cya Afurika y'Epfo SANDIF cyamaze kwemeza ndetse no kunyomoza ko amakuru amaze iminsi acicika na hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ni amakuru yemezaga ko hari ingabo za Afurika y'Epfo zaba zarikize mu maboko y'abarwanyi b'inyeshyamba za M23. Ubuyobozi bukuru bw'ingabo za Afurika y'Epfo bwamaze kunyomoza ibyo amakuru ndetse butangaza ko ari ibihuha byambaye ubusa. Ibi byose turaza kubyinjiramo ndetse tubigarukeho, ariko kandi turi buze kwimbika cyane ku bikomeje kugenda bivugwa mu turere twa Masisi ndetse na Rucuru, aho abarwanyi b'inyeshyamba za M23 bakomeje kugenda barushaho kwigaragaza ndetse no kugaragaza ko bafite imbaraga kandi zigomba kubahesha gutsinda mu bihe nk'ibi ngibi bakomeje kugenda bahanganamo ni koalisiyo cyangwa se n'ihuriro rigizwe n'ingabo za SADC, FDL, Wazalendo ndetse n'abandi bafatanyabikorwa babo. Ariko kandi turagaruka ku makuru yuko byiriwe ndetse n'uko bihagaze muri axe zigiye zitandukanye. Turi bukomoze kuri axe ya za Mushaki, tugaruka isake ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Turebe n'iki gikomeje kugenda cyavugwa n'iki kiri gutangazwa, cyane ko amakuru menshi akomeje guturuka muri biriya bice yemeza ko akomeje kugaragara urujya n'uruza rw'ingabo nyinshi zinjira muri biriya bice, by'umwihariko bikaba ari ibice nyine bisanzwe bigenzurwa n'abarwanyi b'inyeshyamba za M23. Aya makuru yose turi buze kuba tuyinjiramo ndetse tugaruka gatanu kandi cyane ko turi buze kuba dukomoze n'ibikorwa by'abazarenda ku munsi w'ejo biriwe mu myitozo ndetse no kwakira abashya muri bagenzi babo bari kubajoining. Ariko icyakomeje kugenda kivugwa n'uko abagize ishyirahamwe Ruca cyangwa se Ruka RUCHA risanzwe rizwi nk'imwe muri sosiyete sivile ikomeye hari ku butaka bwa Congo, harimo benshi bajoininze abazarenda bafite gahunda yo gushyira iherezo ngo ku baturage mu bwoko bw'Abatutsi, ariko abandi ku rundi ruhande baca inyuma bamagana ibyo bikorwa bya bagenzi babo. Ibyo byose turaza ko tubyinjiramo ndetse tubive ni muzingo. Niba ari ubwa mbere udukurikiye cyangwa usanzwe ubana natwe, turakora subscribe ni umwanya mwiza kugira ngo amakuru n'ibiganiro byacu byose dutambutse aha ujye ubasha kugenda ubibonera ku gihe. Reka twanzike iby'inkuru yacu duhera birumvikana ku mirongo migari y'urugamba, ariko twibanda cyane ku bikomeje kuvuga kuri kino gisirikare cya Afurika y'Epfo SANDIF. Mbere ko dukomoza ku byavuzwe n'ingabo z'u Burundi, igisirikare cya Afurika y'Epfo cyanyomoje amakuru avuga ko ingabo zabo ziri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zishyize mu maboko ya M23. Ni ibikubiye mu itangazo iki gisirikare cya Afurika y'Epfo SANDIF bashyize hanze kuri wa gatatu wa tariki 3 z'ukwezi kwa kane. Itangazo kandi ritangira rivuga ko amakuru avuga ko abasirikare babiri ba Afurika y'Epfo bari mu butumwa bw'amahoro buzwi nka SAMI mu burasirazuba bwa Kongo ngo bishyize mu maboko y'ingabo za M23, kibi byose ari ikinyoma. Reka mbibutse ko izi ngabo za Afurika y'Epfo zikomeje kurwana muri Nord Kivu cyangwa se muri Kivu Amajyaruguru mu turere cyane cyane twa Masisi ndetse na Rucuru, aho n'ubundi izi ngabo zagiye zivugwaho kenshi guferinga cyangwa se kutitwara neza nk'uko byagiye bitangazwa, cyane ko ubutumwa bwose bwa SADC cyangwa se ubutumwa bwose bwa SAMI M23 yigaragaza ko ari abantu basanzwe ndetse M23 igenda ishyira iherezo ku bikorwa byabo. Itangazo ryashyizwe hanze nyuma y'uko n'ubundi hamaze iminsi bivugwa ko M23 iri kugenda yakira abasirikare bashya ari abafashwe za matekwa ndetse n'abemera gushyira intwaro hasi zabo, ubundi bakaza bijyanye cyangwa se bigemuye muri bano barwanyi b'inyeshyamba za M23. Ritangazo kandi n'ubundi ritangira rivuga ko amakuru avuga ko abasirikare babiri ba Afurika y'Epfo bari mu butumwa bw'amahoro buzwi nka SAMI mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bishyize mu maboko y'ingabo z'umutwe wa M23 ari ikinyoma. Ritangazo rigira riti n'abasirikare babiri bacu cyangwa se abandi barenzeho bishyize mu maboko ya M23. Ibivugwa mu bitangazamakuru ni inkuru z'ikinyoma cyambaye ubusa. Itangazo kandi rikomeza rivuga ko kuva ingabo za Afurika y'Epfo zigeze ku butaka bwa Congo, ibi binyamakuru byinshi byagiye bivuga amakuru atari yo ku ngabo zabo, bityo bakaba baboneyeho gusaba ko itangazamakuru yakora kinyamwuga bagahagarika izi nkuru z'ibihuha. Muri iri tangazo kandi nta kinyamakuru byeze batunga agatoki, gusa bavuze ko ibyo byavuzwe mu makuru y'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye by'umwihariko ibikorera imbere
ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko bagaragaza ko ibi byose bigomba guhagarikwa kuko nta bunyamwuga burimo. Ni M23 kenshi n'ubundi yakivugwaho gukorana bya hafi na bimwe mu bitangazamakuru cyangwa se ibitangazamakuru byagiye kenshi bigaragazwa ko byagiye biba inkingi ya mwamba y'aba barwanyi b'inyeshyamba za M23, ariko rero bakemeza ko ibikorwa bakora cyangwa se bagiye bakora byivugira, akaba ari nayo mpamvu zino ngabo z'ubutumwa cyane cyane za SADC ndetse n'izindi ngabo nyinshi imitwe y'ingabo ibarizwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byagiye bigaragara mu by'ukuri ko M23 cyangwa se M23 izashyira iherezo n'akadomo ku bikorwa byabo. Kugeza kuri ubu ngubu rero aba barwanyi b'inyeshyamba za M23 nakubwira ko ari bo bakigenzura ibice byinshi bigiye bitandukanye ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane ko ibice byose baheruka gufata muri kuno kwezi kwa gatatu kwatambutse, ukwezi kwabahiriye ukwezi bajya bafatamo ibice birimo Nyanzare, ibice birimo Rwindi, ibice birimo Kirumbu, ibice birimo kandi zone zigaragiye Mweso ndetse na Mushaki. Ibice byose bikaba byarafashwe mu gihe cya vuba, ndetse Corneille Nanga umuhuzabikorwa mukuru cyangwa se umuyobozi w'ihuriro Alliance Fleuve aherutse no gutangaza ko bafite gahunda yo gufata ibindi bice ndetse n'icyerekezo gishya ubu kigomba gutangira kwerekeza hariya mu mujyi wa Goma. Ikindi wamenya ni uko ikitwa ingabo z'u Burundi, ingabo FDNB, izizo ibyabo bikomeje kurushaho kuba bibi kuko benshi mu by'ukuri mu bakunzi bacu badakurikira umunsi ku munsi hano kuri Irisa TV bakunze kugaragaza ko bifuza kumenya uko amakuru ahagaze kuri izi ngabo z'u Burundi, cyane ko amakuru menshi yagiye ashyirwa hanze cyangwa se byinshi byagiye bivugwa mu by'ukuri byagiye bigaragaza cyangwa se byagiye byerekana ko iki gisirikare cy'u Burundi icyo bahura nacyo cyangwa se icyo bakomeza kugenda babona mu by'ukuri ari ibyago bisa. Benshi bagize kino gisirikare cy'u Burundi FDNB, benshi M23 yagiye bafata amateka, abandi bayicwa ku bwinshi, cyane ko inkuru itazibagirana muri kino gisirikare cy'u Burundi ari igihe batayo hafi yose yicwa abarenga 400 mu tariki 25 z'ukwezi kwa kabiri. Aya akaba ari amwe mu makuru yasigaye mu mitwe ya benshi, aho M23 mu by'ukuri yakomeje kugenda igaragaza ko ikitwa iki gisirikare cy'u Burundi ndetse n'abandi bafatanyabikorwa babo bakomeza cyangwa se bazagerageza gukomeza gukora ibishoboka byose no gukomeza gukora iyo bwabaga bahagarike ikitwa imbaraga zose zikomeze gushyirwamo kuri zino mande ebyiri izombi. Kugeza kuri ubu ngubu abarwanyi b'inyeshyamba za M23 nibo bakigenzura ibice byinshi hari ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ibyo twagiye tubikomozaho. Ikindi nuko deployment ikomeje mu bice byose byunamiye kano gace ka centre ya Sake. Iyi centre ya Sake ibice byinshi byunamiye cyangwa se imidugudu myinshi yagera kara gace. Amakuru dukomeza kugera twakira cyangwa se tubona umunsi ku munsi nuko icyitwa Wazalendo ndetse n'abandi bafatanyabikorwa mu ngabo z'igisirikare cya Leta aribo bakomeje kwifashishwa mu gusheringa biriya bice, ndetse by'umwihariko no kuba hakorwa byinshi bijye bitandukanye, ariko ibyo byinshi n'ubundi binajyana no gukomeza gushakisha uko bakibasira bino bice bigenzurwa n'abarwanyi b'inyeshyamba za M23. Kuva kuri ubu ngubu rero benshi bari kwemeza cyangwa se bari kugenda batangaza ko ibintu bihagaze umunsi ku munsi. M23 nayo ikomeje kugenda ya updating abakunzi bayo cyangwa se bakurikira hafi ibikorwa byabo umunsi ku munsi, cyane ko izi nyeshyamba za M23 zavuze ko mu minsi mike hari igikorwa zigomba gukora kigomba gusigira isomo cyane cyane abakurikira hafi ibigenda bibera hari ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hari kandi benshi bemeza ko wahoze ari president wa Kongo Joseph Kabila Kabange yaba yamaze kwinjira cyangwa se yaba yamaze kwihuza n'abarwanyi b'inyeshyamba za M23. Ibi ngibi kandi banabihuza n'uko madame we Kabila Olive cyangwa se mama Olive nk'uko bakunze kumwita, uyu nguyu ngaherutse kumvikana mu isengesho yasuye abari mu nkambi zigiye zitandukanye basaba ko basenga Imana ikagaruraho umugabo, cyane ko afite potential cyangwa se ngo afite imbaraga, afite by'umwihariko na icyo twakita ngo n'umuhamagaro wo gukiza abakongomani ibintu bikorwa bibi cyangwa se ibikorwa by'urugomo n'ubyubwicanyi banyuzwa muri ubuyobozi bwa Kinshasa. Kugeza kuri ubu ngubu kandi hari kureberwa hamwe byinshi mu bikomeje kuvuga hari za Rwindi, cyane ko binavugwa ko abarwanyi b'inyeshyamba za M23 mu by'ukuri aribo bari kugenda barushaho gufata ndetse no kwiyegereza ibice byinshi biri mu maboko n'ubugenzuzi bw'abaturage ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibintu mu by'ukuri bikomeza kugenda bigarukaho cyangwa se ibintu bikomeza kugenda bigaragazwa ko umunsi ku munsi hagomba gufatwa ibyemezo byihariye cyane ku gisa n'umutekano ukomeje kugenda urushaho kuzambara ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane ko noneho n'imiryango mpuzamahanga isa naho yamaze guhumiriza kuri ibyo byemezo bidasanzwe, akenshi banakuriza cyangwa se basa nk'aba
nk'abatangaza cyangwa se bemeza ko ibi byemezo bidasanzwe birimo n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ku rundi ruhande ari kimwe mu bintu mu by'ukuri bikomeza kugenda bigaragazwa ko biri kurushaho kumvikana cyane muri bino bihe bitoroshye by'urugamba ndetse n'intambara idasanzwe kuko kugeza kuri ubu ngubu by'umwihariko ibikorwa by'aba barwanyi b'inyeshyamba za M23 usanga aho basenyera umugozi umwe. Ibi ari byo byatumye igisirikare cya Leta ndetse na koalisiyo muri rusange bacika intege mu buryo bugaragara. Uru ruzinduko rudasanzwe rero bwa mbere rwashyize hanze na bamwe mu bakurikirana hafi ibibera hari ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, aho banemeje ko by'umwihariko ashobora kuba yarazanye cyangwa se uyu Peter Chirumwami Nkuba guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru yaba ari kugenzwa bubi kuko urebye n'abandi basirikare bakuru bagiye bayobora intara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse na bari mbona mbere yuko agirwa guverineri w'iriya ntara yabanje guhamagazwa kuri Kinshasa, cyane ko Perezida Felix Tshisekedi ubwe mu magambo ye ubwo aganiraga n'itangazamakuru rya Le Monde Afrique yemeje cyangwa se yatangaje ko bahanganye n'abanzi babiri, umwanzi w'imbere mu gihugu ndetse n'uwo hanze yacyo cyangwa se n'igisirikare cy'igihugu cy'u Rwanda RDF, aho yemeje ko kibarizwa ku bwinshi ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ariko ibi ubundi abagize igisirikare cyangwa se abagize ingabo z'u Rwanda bakaba barakomeje kugenda babihakana ndetse banagaragaza ko ibi bihuye n'inyungu cyangwa se bihuye n'abashaka kumva nyine iby'ayo magambo ariko atari ko kuri kw'ibihari ndetse ko hagiye hashyirwamo imbaraga nyinshi kugira ngo ibi bibazo byose by'umutekano muke byerekeye uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo bibe byashyirwa akadomo n'iherezo, ariko bigakomeza kunarenana cyangwa se bigakomeza kwanga kuko iki gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo n'abafatanyabikorwa babo bagiye bifashisha ibibunda biraswa kure ari nabyo bakomeje kwifashisha muri iyi minsi mu gusheringa ibice bya Sake ndetse n'utundi duce twose tuhunamiye barwanya bano barwanya b'inyeshyamba za M23 tuninjira muri izi axes za Sake by'umwihariko aho ubona cyangwa se aho ibintu bikomeje kugenda birushaho kuzamba cyane cyane muri kano gace ka Sake kudusoze twa Ndumba n'utundi dusoze twose twunamiye ino axi. Amakuru ahari cyangwa se amakuru akomeje kugenda ashyirwa hanze nuko ku munsi w'ejo hirwa ibikoresho biremereye cyane bisheringa kiriya gice. Ibi bikoresho byakoreshejwe cyangwa se byifashishijwe biravugwa ko n'ubundi byamaze gukomeretsa abasivili benshi muri biriya bice, abandi bahitamo guhunga cyane ko bino bikoresho by'intambara iyo biri kuraswa byanze bikunze abaturage ndetse n'ibyabo bagomba kubigenderanamo cyane ko M23 ikunze kubibarizwa mu bice cyangwa se ikunze kuba iri neza muri zone zirimo abaturage. Ibindi biro n'ubundi bikarangira nuko usanga cyangwa se bisanga bamaze kurasa mu bice bigenzurwa n'aba barwanyi b'inyeshyamba za M23, ubundi bikorwa cyangwa se ubundi izi ntambara zigahita zihitana cyangwa zikahita zivugana abatari bake muri rusange. N'abarwanyi b'inyeshyamba za M23 mu by'ukuri bakomeje gukora ku mpande zombi ndetse bakomeje kwerekana ko biteguye kurwanya koalisiyo ndetse n'iki gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, cyane ko noneho n'imyanzuro bafashe inzego bwite za politiki z'abarwanyi ba M23 zirangajwe imbere na Corneille Nanga ndetse n'abandi bake batandukanye zigaragaza cyangwa se zongeye kwemeza ko ziteguye gukora ibishoboka byose kandi ziteguye gushyira imbaraga muri biriya bikorwa bigamije kurengera inyungu bwite z'abaturage mu gihe ibintu bikomeza kurushaho kuzamba cyangwa mu gihe ibintu bikomeza kurushaho kuba bibi. Abarwanyi b'inyeshyamba za M23 barerekana ko bakomeza kurushaho gushyira imbaraga ndetse n'umurava wabo urushaho kuzamuka kugira ngo naho bataragera bahagere, cyane kuko ni Nanga yamaze kwemeza ko hagiye gukurikizwa ibice byinshi, ariko benshi bakemeza ko kuba nawe ari umukongomani by'umwihariko kandi abakongomani bazwiho kwiyemeza ibintu akenshi birangira bishyizwe mu bikorwa wenda ibi bishobora kuba bitajya mu murongo, ariko byagiye bigaragara kenshi ko ibyo bano barwanya b'inyeshyamba za M23 bagiye bavuga bagiye babishyira mu bikorwa byose nta na kimwe kivuyemo. Ibi rero n'ubundi benshi bakabiheraho bavuga ko biteguye kureba cyangwa se akomeje guhanga amaso kureba niba koko ibyatangajwe n'uyu Corneille Nanga bizashyirwa mu bikorwa, aho bano barwanyi b'inyeshyamba za M23 bakomeje kurushaho kwerekana cyangwa se kugaragaza ko biteguriye gukora ibishoboka byose kugeza kuri ubu ngubu. M23 ikomeje kugenda igaragaza cyangwa se ikomeje kugenda yerekana ko yiteguye gukora ibishoboka byose kandi gushyira imbaraga zayo zose mu bikorwa bigamije kurengera inyungu bwite z'abaturage, aho ibintu birushaho mu by'ukuri kugenda bihindura isura uko bwije ndetse n'uko bukeye, ibintu kandi bikongera kugaragazwa cyangwa se bikongera kwerekana ko biri bwongere guhurizwa hamwe mu mbaraga zidasanzwe aho bano barwanya b'inyeshyamba za M23 bagiye n'ubundi kurengera ubuzima bwite bw'abaturage. Amakuru y'iki gitondo cyangwa se ayaramutse ku mirongo migari y'urugamba ntago birashyirwa hanze cyangwa se n'ibiremezwa uko bihagaze, gusa ikiriho cyangwa se icyo benshi bakomeje guhanga amaso by'umwihariko ni ukureba niba bino byemezwa ndetse n'imyanzuro y'abarwanya b'inyeshyamba za M23 igiye kuba yashyirwa mu bikorwa mu gihe gito cyane nk'uko babyemereje cyangwa se nk'uko bagiye babitangaza. Ubundi harebwe cyangwa hongere hitabwe ku kureba niba
kuko aba barwanyi b'inyeshyamba za M23 bazashobora kurwanya no gushyira hasi no kongera guhagarika ikiswe urugomo n'akavuyo gakomeje kumvikana kuri buno buyobozi bw'iParade la Nation. Ibintu abantu batari bake bagaragaza ko biteguye kureba ibyemezo koko niba biribuze kuba byashyirwa mu bikorwa muri rusange. Reka mfate umwanya nk'uyu mbashimire mwese mukomeza kugenda mubana natwe n'abagaragaza ko turi kumwe uko bwije n'uko bukeye. Mbasabira umugisha w'Imana kandi mbabwire ko amakuru yacu yo aba arakagaruka ku ngingo nyinshi zigaruka ku mutekano, politiki na diplomasi mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba, na byinshi bikomeza kugenda bivugwa ku butaka bw'Uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubundi Imana ibahire cyangwa se ibaho umugisha amakuru yacu yo, cyangwa se twongeye duhuze mu ngingo z'amakuru yacu ari imbere. Turabakunda, Imana ikomeze ibishimire.